Yego, reka nizere ko mumeze neza. Turagarutse muri studio za Nino TV. Mwana ndake mbazaniye amakuru agezweho. Ubu tuvugana umucancuro ni ukuvuga ngo umuzungu wakontroraga indege zajyaga kurasa Minembwe. Amakuru atugeraho neza aremeza ko uyu muzungu yamaze kuraswa. Uyu muzungu yakontroraga amura ya drone hariya point zero. Uyu muzungu kandi amakuru aremeza neza ko ari we wagenaga ahagabwa ibitero, akaba yararasanywe n'abafasha be. Uyu muzungu akaba mu by'ukuri yarapfuye, ngo bikaba rero ari byo nibura abantu barakeka ko ari byo byaba bituma Minembwe imaze iminsi 3 nta drone yidegembya mu misozi miremire. Turaza kunyarukira mu by'ukuri, turaza kunyarukira mu gitero uyu munsi abasirikare bashize kugeza ubwo komanda ataka. Tuze kunyarukira muri Karehe za Cyambombo. Urumva ko hari kubera icyo bita imiripuko, hari kubera icyo bita imidundano, hari kubera icyo bita imisekezo. Ni urugamba ubona ko ari imberenge. Hano kuri Nino TV rero turaje kugira ngo tubagezeho amakuru mutigeze mwumva handi, ngewe n'umuvandimwe Macacari. Ariko mu by'ukuri icyo nakubwira cyo ibintu byamaze kuba biba shambaride. Bararira mu gifurero, bararira mwiringara. Ndaza kuba mbagezaho ijwi ry'umusirikare kabisa, komanda batayo, avuga ngo na komanda brigade yawumiye, ngo kugeza ubwo ngo drone ya CH4 ngo y'u Rwanda ariyo yaje kadushyiraho iherezo, ngo naho Minembwe tuba twayifashe, Minembwe tuba twayigaruriye. Macaca, amarira ni menshi kuri FARDC naba abasirikare ba Neva. Ivumbi ryabatumukanye, bakubiswe izakabwana, bakubiswe izo bita umunzenze, bakubitiwe ahareba inzega. Yes, urakoze cyane mwana ndake ngusuhuza cyane abakunzi bacu nabo tubaha ikaze n'ubundi mu makuru tubagezaho umunsi ku wundi. Birumvikana rero ni induru n'imiborogo niko dukunze kubivuga, kuko byagaragaye ndetse biranakomeje, ni nako binameze muri axe hafi ya zose aho bagiye bagerageza kugaba ibitero. Nakubwira ko mwana ndake bitoroshye nk'ubu. Sinzi wenda abakunzi bacu turaza kubabwira ukuntu ibirindiro bya koalisiyo byose byatwitswe ubwo bari bamaze kwinjira. Yego, ndakumva neza cyane Macacari. Alala, Macacari ndakumva. Yes, ndakumva. Sinzi uko byari bigenze. Yes, navugaga ni ibirindiro byabo n'ubundi bari bamaze gufata. Barabifata babishyira muri axe zigiye zitandukanye muri Karehe, naho n'induru n'imiborogo. Nkuko twari tumaze iminsi tubivuga ko bari barazanye ibitero bidasanzwe, naho namarira uretse wenda no mu bice bya Minembwe turi buze kwerekeza. Burya ngo ukubise umuntu cyangwa se yahuye n'ibyago bikomeye aracanganyikirwa, bikarangira no kumvikana na mugenzi we binaniranye. Cyagihe bavuga bati yamagara aterewe hejuru buri muntu asamaye. Nicyo gihe cyageze rero mu bice bigiye bitandukanye nko muri Baraka. Ubu ngubu tuvugana ni Kivumbi na Jasho, ikitwa Wazalendo zirimo zirahangana bikomeye cyane na FARDC. Bwana Mwanandaki Macacari, amakuru angeraho aremeza ko havugwa ko umucancuro wo mu Birigi wari ushinzwe guteranya no kuyobora drone zimaze iminsi zica abanyamurenge n'amatungo yabo. Drone zimaze iminsi zirasa imyaka zikuma muri teritwari ya Minembwe, yishwe mwijoro i Burundi barasiweho. Urumva le 31. Aha, amakuru rero aravuga ko ngo mu masaha 6 z'ijoro ngo drone yarashe point zero. Avuga ko haguye abasirikare benshi, aba operateri. Uyu Mubirigi ngo yari operateri, ngo akaba ari commanding center, ndetse n'ububiko bw'ibikoresho bwa drone ngo bukaba bwarangiritse. Uyu muzungu ngo akaba yarapfuye, ngo bikaba bikekwa ko aricyo cyatuma
iminsi 2 ishize nta ndege ziguruka mu Minembwe. Ni inkuru rero ishimishije, ni inkuru y'ibyishimo, ni inkuru mu by'ukuri iryoheye amatwi ko icumbi ry'abagome ryahiye. ryarahiye. kandi bwana Mwanandake, uyu mugabo nk'uko hari umugarutseho ngo yari umwe mu batekinisiye bakomeye cyane bari baroherejwe ahangaha, ngo uyu nguyu akaba ari nawe watumye akimara kuraswa ambasade y'Ububiligi i Bujumbura ihita itanga itegeko. Ndakeka abakunzi bacu barabizi, bagiye babyumva. ambasade yo yahise ivuga iti ntihagire umuntu usohoka mu baturage bacu, ati abantu bacu bose bashobora kuba baba bari Igitega, baba bari ahangaha Bujumbura, ntihagire n'umwe usohoka, ati hariho icyitwa échange de tir. mu gihe cyo abandi bavugaga ko ari inkongi y'umuriro ngo umuyaga nkuba wabiteye, Umubiligi yari yamaze mu by'ukuri kumanika inkweto Mwanandake. uwo si we wenyine, ahubwo barabarwa ari batatu, ariko kubera ko uyu nguyu yari umuspecialiste, yari umwe mu badasanzwe, akaba ari we wabanje mu by'ukuri kumanika cyangwa se amaguru yahise areba mu kirere. ubu ngubu bikaba bivugwa ko rero batatu aribo babarwa, ariko cyane cyane ari uyu nguyu tugarukaho, akaba ari nayo mpamvu bavuga bati urumva ko macacari kabisa. Ebana macaca, urumva rero ko ibintu ari imberenge, ibintu ni imberenge Ndake, kuko uyu mugabo twavugaga twagarukagaho ngo yari umwe mu badasanzwe, ngo kuko yari yaroherejwe yizewe, akaba ari byo byatumye ambasade ihungabana ku rwego rukomeye cyane Mwanandake. akaba ari ngo nawe wanateje burya, ngo bashobora amahanga ashobora cyangwa se Ububiligi bushobora kuba butari kubabazwa na biriya bitwaro byahiye, bo bakaba bari kubabazwa n'umusirikare wabo udasanzwe waguye kuri rura rugamba. nubwo ari batatu, ngo ariko we mu by'ukuri ngo yari umwe mu bagombye kuzabafasha, ndetse ngo kuba bakwigarurira ibice byinshi, cyane cyane ko yari specialiste mu bijyanye n'ibi no guhagurutsa za drone. bwana Mwanandake, ubu rero Minembwe twavuga ko igiye kuba safe, niko twabivuga, nubwo mu kanya mfite amakuru yavugaga ko ngo hari indege y'Abarusiya yagaragaye n'ubundi iri kwinjira Bujumbura, ngo kandi ngo kabango bishoboka ko yarizanye ibindi bikoresho ngo kandi biturutse muri Turukiya. urumva ko rero ntabwo umwanzi nubwo yahuye n'ibyo bibazo aracyaramforosa, kuko buriya yasigariye aho, ntabwo agomba kwemera kugira ngo yicare aryame hanyuma n'ibyo bibazo bibe. ngo hari indege yavuye muri Turukiya, ariko ngo akaba ari indege y'Indusiya yo mu Burusiya, ngo yazanye ibikoresho ikaba yaguye Bujumbura. magingo aya ngaha tukirimo drone zacu zikirimo gushakisha ibikoresho bimeze bite byaba byaje, ngo dore ko itahise bipakurura, ngo kuko yaje mu masaha ya kumanywa, bikaba ishobora kuza kubipakurura mu masaha y'ijoro. Mwanandake, none so ubu iyo ngiyo yizeye ko iri buze kubipakurura? iyo urabona yizeye ko iri buze kubipakurura macaca? iyi ntekereza ko buriya ni ukuvuga ngo rwa rugamba navugaga rwa kabiri, uretse urw'imbunda wenda ruba ruri aho ngaho hari Minembwe, hari uwavuze ngo hari urundi rugamba rurwanirwa mu butayu, urundi rukarwanwa bapfukamye. ruriya rero nirwo rushobora kuza gutuma indege yaba yapakururwa cyangwa se itapakururwa, n'ibindi byose byari byapakuruwe ariko byarangiye byose bihiye. bakavuga ko rero ruriya rugamba narwo rutoroshye, rushobora kuza gukora ibindi bitangaza. mu by'ukuri abantu bakikanga bakumirwa bongeye kubona ibikorwa nk'ibyari bisanzwe nk'ibyabaye hariya muri Kabazi. aha urumva rero ko ibintu bitameze neza. abasirikare 100 bamaze gutoroka igisirikare cy'u Burundi, mu gihe abasirikare 150 bamaze gufatwa bagatabwa mu mbuto. amakuru avuga ko ngo abasirikare ngo bamaze gufatwa ngo nabiganjemo ngo abarinda ishami ry'ikirere ngo cya Bujumbura. ngo nibo bavuyemo ngo abagambanye Mwanandake. ni ukuvuga ngo bivugwa ko mu by'ukuri kiriya kibazo cyabaye gisa nkaho cyamaze gucamo kabiri igisirikare cyose cy'u Burundi. hari amakuru mu by'ukuri ibirinete binini biri kugenda bikinjira ngo bigasanga ngo no mu miyoborere mu bayobozi bakuru
mu bayobozi bakuru ngo harimo bamwe bashobora kuba batangiye kwiyopoza ku cyemezo cya General Neva cyo gufunga bari abasirikare, kandi biravugwa ko atari bari 150 gusa bashobora gufungwa, ngo hashobora gukomeza gufungwa n'abandi higanjemo nk'uko wari ubigarutseho abakora muri systeme y'ikirere, ariko kandi hakavugwa na bamwe mu basirikare bashinzwe kugenzura cyangwa se bashinzwe, ubwo turavuga systeme de renseignement, bashinzwe ubutasi bw'iki gihugu, ngo kuko ntago byakabaye kugenda kuriya, ngo kuko habayeho no guhanahana amasasu mwana ndake, ngo kuko buriya ngo habayeho no kurasana. Iki rero ni ikibazo, niyo yabombori twavuze ndetse ku manywa, bigaragara ko isa yari yose ibingibi, ngo kandi noneho n'ikindi mwana ndake utaruzi, ese waruzi ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nayo yatangiye mu by'ukuri gusa nkaho ibivamo, ivuga ko ngo biriya bintu uburyo byakozwemo ngo hashobora kuba harimo ubugambanyi, ngo niba hari ibindi bikoresho bishobora kurundwa i Burundi, ngo hari uburyo bagomba kubanza babyumvikanaho, ngo kuko kira ni igihombo gikomeye cyane ngo kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Urumva ko rero nanone kutumvikana kwatangiye kugaragara hagati y'ibihugu byombi, ndetse bigaragara ko byashoje urugamba bifatanyije. Urumva ko rero ibintu byahariya byamaze kuba shambaride muvandimwe, gusa hakaba andi makuru yemeza neza ko mu by'ukuri ngo igisirikare cy'u Burundi cyabuze ibikoresho byinshi, cyabuze imyenda, cyabuze amamodoka, cyabuze buri kimwe cyose. Urabona ko iki gitero cyari cyateguwe, ariko nanone Moise Nyarugabo nabonye hari amakuru nawe yagize ibyo avuga ku byabaye Bujumbura, wabibonye? Nabaga ntarabisoma neza, ariko birumvikana, nasomye title gusa y'inyito we yabyise. mbona we Moise Nyarugabo nyine nk'umuntu umaze igihe kirekire kandi abantu bajye babyumva, amaze igihe kirekire muri iyi politiki ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuva muri AFDL magingo ayangaya, no kuvuga ngo Kongo arayizi. Yavugaga ko n'ubundi ibikorwa bya bene biriya bikorwa n'ubundi biba byibasira cyangwa se dushobora kwita genocide, ubundi tubyite genocide n'ubundi niko binitwa, kuko ubona ko ari ukwica ndetse no kurandura, cyane cyane ko ubungubu batakibanda ku baturage bo ubwabo bonyine, basigaye bibanda no ku myaka no ku matungo, ku mazu, kuri buri kimwe cyose kigaragara ko gishobora kugirira inyungu abaturage bahariya mu Minembwe. Rero nk'umuntu mu by'ukuri uharanira inyungu z'abaturage b'Abanyamurenge mwana ndace, biragaragara ko yagaragaje ko biriya bikorwa n'ubundi bidashobora guceceka, bigomba kuzahorerwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Yavuze ati abarundi rwose, ati byabaye i Burundi bibi bintu binini, ariko iyo ari Minembwe baravuga ati kuraje rwose, mukomereze aho ngaho n'ibintu byose mubimareho. Ati kuba abantu barangiritse, ati mbahaye abantu baragize, mbahaye pole. Atariko leta ya Kinshasa na Tshisekedi na Neva ngo yo ngo ko byabaye i Burundi nyine byabaye ibintu birebire byagize gute, ngo ariko mu Minembwe baravuga ati mukomeze mukore kuri accelerateri, mwapuye mwica abantu. Ubona ko sari ibintu byateguwe, ni byateguwe igihe indege ziba zirasa mu Minembwe, bakagenga ibibunda biremereye bakarasa mu Minembwe. Nta gihe na kimwe wari wumva communauté internationale cyangwa se wenda n'ikindi gihugu kigerageje kuvuga kiti nyamara ibi bikorwa sibyo. Ni ukuri rero kuko byaba i Burundi benshi bakagira byinshi babivugaho, ariko kandi biba mu Minembwe byo biba buri munsi, ariko kandi basa nkaho bavuniye ibiti mu gutwi. Ni nako kuri, ni nabyo, niyo mpamvu yabivuze, aravuga ati biriya bikorwa nubwo byakomeza bene buriya buryo ntago bishobora kuzahoraho bidahanwe. Arega bishobora kuzagera igihe kishobora kuzagera byanga bikunze abangaba abakora ibi bikorwa bakabibazwa mwana ndaki. Kabisa urumva ko nguko uko gahunda rero zimeze macacari. Gusa nanone tunyarukire Karehe situation imeze ite? Sabimana ngo yacuritse ikibuga, Sabimana yacanye itanura.
Nsabimana yacuritse ikibuga nk'uko wari ubivuze. Ni nyuma y'uko mu makuru yacu ya kumanywa twari twagarutse mu bice bigiye bitandukanye, ndetse icyitwa koalisiyo yari yamaze kwinjiramo. Ariko iyo tubyitwa koalisiyo, reka tujye tubivuga mu izina, tuvuge ko ari FDLR n'ubundi mu by'ukuri ikomeje gufatanya na leta ya Kinshasa. Twabigarutseho mu buryo burambuye nyuma y'uko byagaragara ko ibice byose byari byagabwemo ibitero byari byasize site ya Shanje, mu by'ukuri isa nkaho ihura n'ubwoba bitewe n'ibyaturikaga, yemwe na Rumbishi isa nkaho yari mu kaga, kubera ko kuvuga ko Shanje yari mu kibazo gikomeye cyane. Wumva ko Chambombo yari yamaze kugeramo koalisiyo, ndetse yamaze kubaka mu nkengero zayo, aho bita Bikari, aho bita ku madepo, ahangaha Nyarugusha, aho bita Kusisa. Ahangaha rero hose akaba ari muri groupement ya Ziraro, byumvikane neza cyane. Hose urumva haberaga urugamba. Witwa Afande mwenyewe kiongozi kabisa, Colonel Nsabimana, yagize atya izi defense zose, yaba ya Chambombo, yaba ya Bikari, yaba yo ku madepo, yaba ya Nyarugusha, yaba yo Kusisa, ahangaha hose akaba ari muri groupement ya Ziraro, zose zatwitswe. Byumvikane neza cyane yuko zatwitswe. Ikindi muri axe ya Shanje, agace ko bita Bishaka kari hejuru ya Shanje, kari gasa nkaho nako kamaze kuba kagerwamo na aduyi. Akangaka nako bagakuwemo, urumva bwana Mwanandake. Hanyuma mu misozi yari yunamiye ahangaha muri Rumbishi, harimo Kaziba, harimo Mwimanyi, harimo Runegenege, harimo Mugugwa. Utu dusozi twose magingo ya biravugwa ko nta n'umuzarendo n'umwe wahasigaye. Urumva ibi byose rero, niba tuvuga ko utu duce batubakuyemo, bisobanuye ko ahangaha hari ripoti ya risasi na majeruhi irenze, cyangwa se imibare yamaze kuba yiyongera y'abahaguye, cyane cyane ko utu duce twose, nubwo umwanzi atagiye kure, twavuga ko atagiye kure, sayeri yose ashobora kugaruka n'ubundi, ariko yahaboneye isomo Mwanandake. Ni isomo pe. Njyewe umuntu warwanye wa rugamba yambwiye ngo Afande ntasanzwe, kugeza ubwo bafashe tekinike n'urusisiro ruri inyuma ya Chambombo, aho FDLR zari zifitemo defense, abahungu bagaheka abantu bazi ngo ni abarwayi, kumbe bahetse abapambanaji ngo bajyanye kwa muganga. Bageze hagati muri defense, uko Afande yabipanze, urugamba ruba ariko rugenda, defense yose abari abarwayi barayirasa barayimara bro. Bari abarwayi bakabasi bahinduka bigenzaga. Arega tactique twandikwana bivuzeho Mwanandage, turavuga tuti Nsabimana avuka hariya, n'umwana wo mu rugo, yari iwabo. Iyo migina banyuramo, iyo mikokwe bacamo, aho banyura hose bavuga bati abaturage nibo baturangira, kuko muri audio ku munsi w'ejo muri video bakoze mu rusisiro rwegereye Chambombo, bavuze ko babifashijwemo n'abaturage. Abaturage rero tubibutse ko n'abatari abaturage bari kure cyane ya Nsabimana, ni abavandimwe be. Urumva ko rero ibingibi yabikoze mu rwego rwa giprofessionnel cyangwa rwa kinyamwuga, ndetse hiyongeraho no kuba hari amakuru mfite, wenda turi buze mu buryo wenda bwo kuyagorora neza mu masaha wenda ari imbere, cyangwa mu makuru yacu dushobora kuza kugeza ku bakunzi bacu, avuga ko hari abashobora kuba bazingiwe mu mugezi w'ahangaha Nyarugushwa, hanyuma baza gutabwa muri yombi, nta n'umwe usimbutse. Ni amakuru nkomeje gukurura ambwira ko imibare yabo mu by'ukuri ari imibare irenze. Dushobora kuyivuga ubu ngubu wenda ku mbuga dukoreraho, mu by'ukuri ku munsi w'ejo wenda ikaba ishobora kuziyongera. Abakunzi bacu rero mu by'ukuri tubararikire ku munsi w'ejo ko tuzabahereza amo casualty report, cyangwa report ya risasi na mageruri kabisa. Urumva ko station zose zimeze neza, gusa nabonye ADF na Kodeko ebana bro, noneho kugeza ubwo imitwe ijyanwa kuri moto biteye ubwoba.
abasabantu mwana ndake abangaba nibo dukunze tukavuga tuti muri biriya bice nta leta ya Kongo iriyo ndetse buri wese ashobora mu by'ukuri kubyiyumvisha kuko nk'aha ngaha muri aka gace ni muri Ituri hakaba muri teritwari ya Mambasa hakaba mu gace ko bita Bafwakoa muri sheferi ya Bandaka abantu bose bageze kuri 43 baciwe imitwe mwana ndake imitwe ugasanga bayirambitse noneho ibihimbira cyangwa se bya bindi bisigaye bakabitwika amaze ageze kuri 60 yatwitswe muri aka gace abaturage bahanga ndetse na za societe civile zikavuga ko nubwo uwitwa Ruboya guverineri wo muri kariya gace akunze kwigamba ko kariya gace ngo yamaze kukagaruramo umutekano bavuga ko ngo bitandukanye nibiri kuri tere ngo ahubwo ngo niko gace kameze nabi cyane bakaba bakomeje gutabaza bavuga ko baramutse babonye ubutabazi bwa AFC mu 23 byaba byiza kurushaho uko leta yo byarayinaniye mwana ndake muzuri sana reka ngushimire bwana Machachari ndagushimiye cyane urakoze dushimire abakunzi bacu